Nyuma y'imyaka 59 ingoma ya cyambi isimbujwe Repubulika mu Rwanda, Legacy TV yahuye n'umwishiko w'umwami wa nyuma mu Rwanda Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ikaze mwese mukurikiye Legacy TV, nizere ko mumeze neza. Muri kumwe nanjye Albina Sini. Uyu munsi nagize amahirwe akomeye cyane atabonwa na buri wese. Umuntu nahuye nawe aratangira abibwira ko njye sinagira byinshi muvugaho gutyo, gusa ahubwo ubwe arabibwira bijyanye n'amateka njyana nabonye asa n'umuntu nzi. Muzuye muraho neza? Muraho cyane. Yego, ahantu duherereye nahagana ahantu mu Bugesera, mu murenge wa Nyamata. Muri Nyamata. Muri Nyamata. Hanyuma muzenge nabonye usa n'umuntu nanze kwita mbivuga kubadukurikiye, ariko nabonye usa n'abami, usa n'umwami. Nibyo koko ibyo wavuze ntiwibeshye, kuko Kigeli avukana na mama. Kigeli umwami Kigeli Kigeli Ndahindurwa aravukana. Kwitwa ibwami ndetse ugasa n'umwami Kigeli byamuteye urwikekwe rukomeye n'ubwoba, kugeza aho yaje guhura na Perezida Kagame muri 2003. Nari mfite umusatsi nateretse usumba uyu nguyu ufite. Perezida araza anyitegereje cyane, nibaza ntariko se yamenye yuko hari icyo mfana na Kigeli. Ntariko gusa yabibonye nanjye ndabyibaza kuko nsanzwe mbizi ko dusa. Nibyo. Hanyuma wabimenye ute? Sayo ni amateka wabwiwe na mama ukubyara n'ibintu kugira ngo menye yuko Kigeli ari marume. Nakubiwe rwose, kandi ariho yaraje mu batsobe ashaka iwacu, twese tumuzi. Twese twari tumuzi. Mama akomoka kwa Rugeri Inyange. Rugeri Inyange ni murumuna wa Rudahigwa na Bamusinga. Uko barutana sinkuzi, ariko barabizi. Na mushiki we ari Nyanza hariya, mushiki wa ntuze ba Rudahigwa. Mama aramuzi, yajyaga agiye kumusura. Yitwa Tereza Mukankusi. Ni umuhindiro. Wagize amahirwe se yo kumusura icyo gihe akiriho? Mama oya umwawo Kigeli ubona ari kujya muri Amerika nari kugezweho ntikise. Mama niwe yabitubwiraga, kandi nkaba mbizi ko ari ukuri. We yaramusura Kigeli cyane. Nawe mama akambwira atusa na nyokorome, nanjye nafata indererwamo. Hari n'uburyo twigeze kubona ifoto ye muri Tanzania, yaje kwifotoza Abanyarwanda Tanzania bari muri Tanzania inzara yari igiye kubica. Hanyuma araza yaranabahaye ibiryo byinshi n'umutwara mutuka ngo wakibwa we kikivagundu cyapfuye nabi ngo kidaducyura mu Rwanda. Aramutuka Kigeli aramwihorera, ariko ubwo ibiryo biraza barabagaburira. Hanyuma nyuma arababwira ati nimuhinge, ntimwifuze gutaha, icyo cyo gutaha ntikiragera. Muhinge, ntimuzavuge ngo muzataha ejo cyangwa ejo bundi, ntimuzongere kwicwa n'inzara. Bakoraga biriya bya cyami bavuga ngo ejo tuzataha, ejo bundi tuzataha. Araza bakurira inkoni ku nzira, arababwira ati muhinge, dore ibiryo murye, mubashe guhinga. Icyo gihe yabaga muri Kenya. Hanyuma abami tuzi ukuntu, tubizi mu mateka, ntabwo twagize amahirwe yo kubabona no mu bitabo, ariko murashobora no kubisoma. Nihe mico wavuga uti iyi ngiyi koko marume wanjye yari ameze gutya? Baba barakubwiye nka mama akakubwira? Uko yabimbwiye, kuko navuye inaha nkunga nari mfite imyaka 7. Tugeze hanze ntabiganiraga numva. Bavuze bati ingoma y'umwami Kigeli, bati iyi ngoma y'umwami Kigeli ntabwo igwa u Rwanda amahoro, abantu barapfa benshi. Mu mico ya se yari umuntu uteye, yari umuntu ukunda abantu se. Ikigeli se n'ubundi bajyaga kumusurayo yarabakiraga, bamwe bakaza bavuga ngo yabagaburiye ibishyimbo by'inkarago akabaha. Harimo n'umugabo muri bariya bo muri Amerika bajyaga bajya kumubaza ibitekerezo bye, babivuga kuri radiyo, byo narabyumvaga. Ati yaranzimanye, ariko yambajije gutaha mu Rwanda kwe. Namubajije gutaha mu Rwanda, ntabwo yagize icyo asubiza. Ntabwo yasubiza. Ndamubwiye ngo
ngo nzaba ngenda niko yabivuze urabivuze gutyo mita mvuga nje nkikubona nabonye ko gusa nawe nihita nibaza ndi muntu nabonye musa rero ibi nkubwira n'ukuri ni maharume none se uriya rwose naho nabizira ni maharume nibyo hanyuma se uriya harundi nabonye uriya ezira nimba ari nzira oya mpyisi baranabanaga no muri amerika muranasa nawe ahubwo n'umutsobe baranabanaga sisi mwari mwahura se oya ntiturahura ariko arakuzi se ntanzi abantu baba ariko umukene n'umukire bahahurira ariko barabivuze numva ngo n'umutsobe sinzi niba ari uwo kwa gashamura sinzi niba ari uwo kwande gashamura ubwo nuvuga ngo babaga baba bahantu kuko ubundi turi imiryango ine y'abatso ariko twese tuvukana ine ni yihereriyo iyo ine nzi muri byo nzitatu ndiyizi ndo kwa gashamura ka rukangira shyamba hari nuwo ababona ababona rubona rero yari umutsobe uwo nuwawo hakaba nuwo wundi wabavuza cyuma ariko siko bitwa n'intanga igivuga inanga igivuga ubwo ni umuntu cyangwa ni bamuririmba reka ubu ndamwibagiwe kandi muhoza mu kanwa kuko ni igisekuru cyacu menya kigira kabiri niba atari gatatu ubwo ni ukuvuga ngo babagano agiye atandukanye ntuze hariya yihuye hariya ni naho bavuga uriya musozi w'abatsobe ko babatsembye bakabica bakabamara hanyuma se urahibagiwe icyo gisekuru cya gatatu cyuratibagiwe igisekuru cya gatatu ni uyu musaza uri aha ndakibagiwe uyu musaza uri aha ngaha mu bitocya yitwa yashatse yasabye mama wacu mama atarasabwa noneho nk'igihe cyo gucyura ubukwe umukobwa barapfuye umunsi bucya bacyura ubukwe abarapfuye aza noneho gushaka mama sogokuru yitwaga Karekezi ka Rugera Inyange aramubwira ati sha nta n'isoni ugira naguhaye umugeni utaramucyura ngo umugeze mu nzu yawe agwa mu rugo rwanjye ubu umuntu nakongera kumara abana banjye yitwa ngo ni umuteramwaka ubwo amaze kumumwima gutyo data barahageze aramushaka mama rero akambwira ati nagiye no kumuvuga ati uzajya ushaka uriya musaza n'umutsobe mwene wanyu ati muzaganira umubwire jyewe Tereza Mukankusi mwene Karekezi atazamenya ko yaje kusaba murumuna wanjye apfuye bakamunyima ati noneho Rumanyika Silvestri niko data yitwa ati akava ibumbogo akaza kunshaka kuko buriya kugira ngo batange umugeni bamujyana ibumbogo byaturukaga ko ariho bavuye inkomoko ni igitaramo ni ukuvuga ngo aho wabaga waraturutse wenda ukajya kuba ahandi umwami avuze ngo uzajya gutwara aha ni nk'uko nk'ubu ngubu ntubona ko twicaranye warize amashuri baravuga ngo akazi tuguha ko ariko kose aho uremeye yuko aho tugaguha ariko uzajya gukora ukava aha inyamata bakagenda mu majyepfo bakagushyirakana umuryango ubusiza nuko rero byagendaga wahagera kuko uri umutware ukagenda ugafata imisozi ukazana n'imiryango mu kabana iyo ngiyo hanyuma se abatsobe ubwo nuvuga ngo bashakaga n'abandi batsobe kazi ntabwo bashakanaga ubwo washakaga mu n'ubundi ariko ikintu nanjye ntabajije rega no wumva ngo ufite imyaka 70 ntabwo nabanye n'abatsobe cyane ngo mbabaze ngo byimbitse ngo nk'ubu jyewe ndi umunyamuhungu hariya hari umubona hariya hari umuvuza cyuma ese ntitwashakana ibyo bintu sinabibajije ntabwo nabibajije ariko jyewe mu giti cyanjye kuko ntacyo nigeze mbaza abakurambere numva ko umutsobe n'umutsobekazi tudashobora gushakana ubwo muba mumeze nk'aho muvukana oya ni mushiki wanjye niba atari mushiki wanjye mubereye sekuru mubereye igiki ni uko mbibona ni nacyo gituma nkubwira uri mwiza pe
Nubonuri ya mga anakuzi. Afite amafaranga ari umunyamafaranga. Akaza kumbwira ngo ngiye kuzana sheri wanjye. Akakunyereka. Urahemutse ho gatsindwa. Kihorere tubanze turebe tuzaje kukubaza yuko bikunda. Ko ari ari niba ari umutsobe kazi nta kibazo nacyo bitwa. Ari kubundi yaba ntacyo byari bitwaye. Nkumva ngo numutsobe kazi nawe numutsobe. Tugashakana ubwacu. Ahubwo byanezereza kurushaho. Yuko ntabwo mwana atana yarunguye mushikiwe ngatana mujya he cyaba ibyo ngibyo none agiye gushaka abasinga agiye gushaka abanyiginya agiye gushaka abungura abagize bate noneho ntacyo bapfana ariko mugiye gusezerana ntababwira nti musezerane musezeranye kuko muravukana nta kibazo none se muze wa ubu ngubu ufite madamu ndamufite sinyina w'abana ubwo ufite abana bangahe ubundi ne gukomeza nkabyara waracyari na muto ne gukomeza nkabyara tugize batatu yari uruhinja nari maze gucika akaguru bakanciye benshi iyo twumvise ingoma ya cyami dutekereza ko ufitanye isano n'umwami wese abaho mu buzima busa nka paradiso ariko kuri cyamuzima birari sisko byagenze avuka mu muryango w'ibwami ni umwuzukuru w'umwami Yuhi Musinga akaba umwishywa w'umwami Mutara gatatu Rudahigwa ndetse n'umwami Kigeli V Ndahindurwa. Ibi ntibyatumye atabaho mu buzima bugoranye. Umusaza cyamuzima Erasmus yaciye mu buzima butamworoheye, burimo guhunga igihugu aho mu 1959 yahunze igihugu. Harimo kandi gukurira mu buhungiro aho yakuriye mu bihugu by'u Burundi na Congo, ndetse harimo no kuvunwa akaguru n'Abarusiya aho yari ari mu Burundi. Nyamara ari umwuzukuru w'umwami Yuhi Musinga ndetse umwami Rudahigwa n'umwami Kigeli bakaba ari banyirarume. Akaguru byagenze gute mbere? Nararwaye kuko cyane nari umukinnyi w'umupira. Nibyo. Hari Bujumbura. Nakinaga muri Vitaro icyo gihe yitwaga Bata. Yitwaga Bata. Noneho twari kumwe n'abarwogera n'abandi dukina umupira. Haza kuza Abarusiya ngo dukine. Urukira barusiya turakina pe kandi ndanabajujubya kera nani yabona ifite n'imbaraga nyinshi cyane ndabajujubya noneho haza kuva mu umwe yanteye ukugura ha ino mu bworo bw'ikirenge ndagenda njya bararangwa mu kilometero nkubirino kugura gucikira benaha kumaze gucika noneho njya mu bitaro njya mu bitaro umuganga bampaye umvura numurusiye numurusiye yitwaga Boris sinzapfa mwibagiwe noneho Boris aragenda antera ibyuma ha kugira ngo afatanye gufa gutya abitera uko abonye kugeza umugabo seba ati gitaho mu Burundi bitaga ngo niwe muvuze kandi hari se kongeye kwibagirwa umwaka wari wera muri mirongo inani ni irindwi n'umunani cyangwa irindwi na karindwi noneho ubu ndabyibuka nkumva ndababaye yarampemukiye noneho banamubajije ngo uzamuvura kire kumvura ngo nkire nari mpamaze ukwezi byari bitangiye no gufata bimeze bitya noneho bajya guhamagara se batigita w'umurundi ngo yize mu Bufaransa usibye kwanze no kubinkorera agahita apfa noneho se batigita araza abaca ibihumbi 15 byari byinshi icyo gihe umuryango w'abatsobe bari i Bujumbura bari benshi bemera kubitanga data yari umukene bemeye kubitanga bamaze kuyateranya aravuga ngo njyewe nigiriye mu Bwongereza ntabwo mbikora banayishyuye bari bataramwishyura pe bo bajya kubwira Janvier Janvier n'ubari Kigali hari adore n'umugabo ureshya murareshya simugereranye nabi murareshya n'umugabo mugufi ariko w'umunyabwenge Janvier arababwira ati niba se batigita atampaye uburenganzira mwamugiyeho mutasize aho ngaho ni nawe yavuye micombero bamuvunye abarundi n'abagome baramuvuna ngo igihugu nticyemererwa gutwarwa n'umuntu yamugaye bamuvunira ahantu mu rukoko
yajyaga ajya kwinezereza agahakinira umupira n'abashumba baragiye inka n'ibiki bakamubona bakidagadura noneho haza kuza uwo bohereje amuca akaguru neza neza karatandukana yagera ku murundu uraha akavuga ati ni ukugaca yagera ku rundi uraha ati ni ukugaca noneho janvye amutegereza ati jyewe umuntu ndamuvura avuga wowe oya avuga perezida micombero aragenda jewe w'u Burundi wa mbere ariko jeweho yari yanyangiye ngo bari bamurenzeho bamuzi ngo niwe yari no kumvura ngo none ko bamurenzeho bamuzi bamusuzuguye ngo ni nkurikira ngo nibakurikirane uwo babibwiye biguma muri ayo kugeza igihe mugara akaguru gafata gatya hanyuma nyuma kubera hari icyuma bajyaga bashyiramo umuntu agahagari ku kuguru gutya Burundi bakitaga enter mbo noneho kirya gatsi kirakamara barakavura karakira ejo bundi muri bibiri oya muri 99 haza akantu k'akantu kagaheri ndakamena nkamenye hinduka urusebe amahanga yose noneho njya kwa muganga baravura birananirana kugeza igihe bampaye transfer njya CHK barambwira ngo CHK nta bitaro bihari kuko hangaha transfer niyo muri CHK ati ntayo reka tumuhereze Kanombe banyohereze Kanombe cyezi Kanombe haza umusirikare abakibagabaga noneho arandeba no umusaza yaranapfuye ngo yacaga amaguru cyane urwaye igisebeza akamuca amaguru ndiba jyone nane narabyanditse ku rupapuro mfite n'inomero ze tuganira arandeba nene akamya amaraso nkandagira gutya amaraso kanyanyagira noneho baraza bafata amaraso bamaze gufata amaraso basanga ntayo mfite bantera amaraso bamaze kuyantera birongera bicamo biragenda noneho bagina bajya inama bati mba umusirikare umusaza aragenda abwira niwe yajyaga baca amaguru bari ku rugamba mfiye kwibagirwa izina rye gusa noneho abwira uwundi musirikare umusore yari umumajoro arurora ntugire ngo simuzi yambara cya kintu z'urutwe rw'ingwe n'intare urutwe rw'intare ni majoro rero noneho araza aramunyereka ati turamutera amaraso ahita aza vuba ahita umubaga ati cyane yaraje kuko arabinkorera banyakura nubwo harabo ari batatu n'urukero bakoresha nari nzi ko ari ka kamashini kakareka gatema ibiti reka n'urukero bakoreshaga bara umwana nirwa herezo ndanirwa herezo undi nikundi yateze indobo y'amaraso niko bampaye yandi gutya bo noneho baragaca bararangiza barangije barampfuka ararangiza ndanamwinginga ntiwaritse wanyeretse kakaguru kantesheje agaciro kakambuze epfo na ruguru ahubwo baranseka nkabanze niyo kagiye n'ukuri kw'Imana baranze kukwereka noneho icyo yakoze yaragiye yicara arazenguruka gutya niba ko ari kugira ngo ntamumenye ariko nari namubonye kuko nari mfite ubwenge ahagarara ku muryango aho burankari buce njya muri sale arahagarara arandeba ubwo bankuye mu ntuze muri sale d'operasiyo banzanye mu ntuze mu kirongozi gutya banshyiraho ngaho arandeba sinzapfa mbyibagiwe arandeba uraza uko namubwiye ntabwiye ntariko kugura wagize ngo sinakumenye nihumura ntacyo mba nahubwo ni mu njyana njye kwiryamira niko navuze araseka ngo wambwiye ni ikimuze nimbabarira nahubwo zana bansundika banjyane cyangwa mpamagare abandwaje banjyane ni ukuvuga ngo wowe mu by'ukuri bari bagutabaye kurusha uko wakumva byahise bigufasha n'ubu Imana yo mu ijuru ari uwamubwiye ati wowe genda ubikore kuko jyewe ninjya kubikora ndatinda arapfa nawe ndamushimira n'uwabikoze ndamushimira nanabajije murumuna wanjye ari ku mugabo Dr. Rucamaguru ari hehe izina niba yitwa Claude niba yitwa nararyibagiwe ubundi naha oya da nkinavaho ngaho nagiye ryibuka hanyuma ho buriye ukize rero
buriya nguvura umuntu ibibembe cyangwa umuvura icyo muvuye cyose ntasubira kukwibuka ariko jyewe napfuye kumwibagirwa numvaga nzagiwe namuri umunange atuye kibagabaga nkubwira nti iri zina ry'uyu mu majoro washatse ukarimenya nkazajyayo nkajya kumushimira ibyo yankoreye umuntu wanjye rero n'abantu bize bazi ubwenge kuramushimira se ntiyari ku kazi ke oya nibyo hanyuma ubu muze ubayeho gute ubana n'abana mbanye n'abana n'umugore aho mariye gucika akaguru nararebye nsanga ntazongera kubahahira usibye ko nawe bimurushya biramurushya pe ijana ku ijana ariko akabyihanganira kuko ari we nyina w'abana azanye ibijumba acuruza ibijumba mu isoko akazana ibyo barya abana barabasha kwiga se muze bariga kuko n'uyu nguyu yiga mu mwaka wa kane dore n'ubu yiga mu mwaka wa kane aha hepfo ariko ni umusazi ariko iby'ubusazi ntacyo bitwaye ahari azatinda yibaze mushiki we niwe bakurikirana atangiye uwa mbere mukuru we ari mu wa kabiri ariko byose ni ibibazo ntabwo biba byoroshye kubera uri wenyine n'umudamu gusa buriya mpise ngira amatsiko wamutwarira warabimenye se warahaje bagira bate bamutwarira hari n'ubwo bavuga gutwara kuri uyu mwanya oya byita gutari ni ukujya kumutabariza kumutabariza mama niwe yagiyeyo mama aracyariho se oya amaze imyaka y'ibiri apfuye we ntabwo wabashije kujya ntajya yose amafaranga nari kuyabona ngeze Nyanza mu Rukari ntayo nari kubona na mama ye yakaga abahungu be kandi ntibari kuyaduha twese ariko ubundi nifuzaga kumushyingura ngo ntibabyita no kumushyingura babyita nanjye si ni ukumutabariza nyine ni ukumutabariza ariko ubundi hari ubundi umwami iyo yatanze babyita umugogoro gutanga ni ugupfa no kumutabariza koko ntabwo wabashije kugerayo ntabwo nagezeyo amafaranga n'ubundi bintu nari kwipakiza buriya rero muzehe uba aka kanya abantu badukurikiye hajya harimo abantu urubyiruko ababyeyi abo bakuze ni amateka abantu benshi bakwigiraho wowe mu gukura kwawe nicyo ugenderaho kugeza ku myaka uba ufite nicyo uvuga uti niki kimfasha mu buzima se ndi umuntu wihangana se ndi umuntu niki ukoresha nirihe banga navuye no ufite imyaka irindwi mfite ababyeyi barandera ubona nagarukiye mu mwaka wa gatanu aho twari muri Congo hatera intambara ya Murere izimaze gutera dusubira mu Burundi tugezeyo urumva nta kintu twari dufite na kimwe tujya gucumbika mu Barundi ubwo sinabaye nyongera kwiga ahubwo ngafasha ababyeyi guhinga ngabafasha kugira gute nari mfite ingufu nibyo nkubwira tuvayo nanganaga n'uwo mwana noneho ariko icyo bye ukuntu mbishima n'ukuntu byagenze neza twarahabaye tumaze kuhaba turahamenyera tumaze kuhamenyera barumuna banjye batangira kwiga batangiye kwiga data yari umuntu w'umutware utarigeze afata isuka ku isi nta n'ubwo n'ubu yapfuye atarafata isuka aravuga ati abwira mama huko kandi mama ntayigeze afata ariko kubera ko yabyaye yemeye kuyifata tukajya tujyana guca inshuro turaca inshuro ibyishuro bivaho dutangira ya mafaranga tujya guca mu ishuro wajyaga guca inshuro bakaguha imyumbati n'ibishyimbo buriya i Burundi tukihagera kera byari byiza bya myumbati n'ibishyimbo baduhaye amafaranga akayabika urumva nayo abantu babiri kugeza igihe tugura inka ni ukuvuga ngo ni kwa kwihangana kwa kwihangana mushika tugura inka imwe tuyiragize umugabo yitwa Nzaramba kera bamwitaga Rugotomezi kubera kumutuka kuko yafataga inzoga ntagire n'uwo asomye bamwita Rugotomezi turayimuragiza ibayeho nuko ubwo ni ukuvuga ngo muri icyo gihe cyose kugeza na n'ubu impamvu mugejeje iki gihe mukiriho mukomeye ni kwa kwihangana kwa gushikama kubera yuko ibintu by'amarushwa by'ubukene nisanzwe mbizi mbimenyereye kandi nkumva ngo uwihanganye bizashira
ubu niko nabwiraga umugore none ubu ngubu rero niki wifuza mze kugeza iki gihe niki wasaba abantu kuko hano icyambere mbanze kwifuza mbanze kwifuza ngo Kagame yumve yuko ari umubyeyi muzima ari umubyeyi ukundwa n'abanyarwanda ari umubyeyi tutifuza ngo azave muri iki gihugu kuko nakivamo ntabwo tuzongera kugira ubuzima nk'ubwo dufite turamukunda pe ijana ku ijana numva ko arije mbikubwira genyine ugiye ugahura n'undi mu muhanda nkanje cyangwa umusaza nkanje cyangwa umukecuru nta kindi bazakubwira ubona ko amarira ari hwaza n'amarira y'ibyishimo y'ibyishimo kunta dukunda n'ukuntu reba nk'iyi nzu nemerewe inzu mbuze naka nemerewe inzu ntaracika akaguru baca hirya baca hino baca hirya baziha abandi Kagame ntabyo yaraza we yaravugaga ngo umuntu wese utishoboye bamuha inzu umuntu umeze gutya bamuha inzu ibiki n'ibiki hanyuma aho mviriye mu bitaro nagiye ku karere karere karambatse kuko nturabona inzu n'igihe tukuzi ino ntayo ndabona bati kuko bari barampaye isambu hari igashobora ntubu birahari usibye ko bayindwanyamo n'ubu barandwanya bimwe biteye ubwoba ariko leta imaze kubimenya yuko naho napfuye umunsi yasigara mu bana banjye noneho imaze kubibabaza kubaza inzu barambwira ngo bafashe isambu ni hariya kugira ngo tujye kuyiguha banyandikira urupapuro rwo gushyira gitifu ngo ngende ni gashora ahantu bita mu kavure kandi bajya kuvoma mu gitondo mu kiyaga kirimo ingona zabuze agasana nkaba mfite umwana wanjye w'umukubaganyi dore n'ubu azajyayo ntazataha mfite abana batatu usibye ko mfite n'abandi hari i Kigali nabo ni abanyeshuri bariga ariko nabo undi mugore yifite amaguru umugore arapfa ntabaga isake nkigera ino arapfa nibwo nashaka kucyo none ndavuga ni koko njye hariya inzu nyigurana umwana wanjye cya gipapuro narakibitse nkirekeraho umunsi bazajya kubakira bazubakirwa inaha nanjye nzagitanga cyangwa mvuge banyubakire nuko iyo nzu yaje noneho mu mudugudu hariya hari benshi n'abagore n'abakecuru bajya bavuga bati uyu musaza arazira iki ni nacyo gituma nanayibonye barantabariza hari n'umugabo ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bamwita Sedo mu kagari niwe yaje baramubwira bati arazira iki batese arababwira ngo ese ngo arazira iki ngo niyerekane ikibanza bamwubakire bamutera hejuru bati ikibanza se afite isambu inaha iyo yavuye ntuhaze abona ko bizamukoraho nuko iyo nzu nayibonye ari byiza cyane none muze niki wifuza rero ubu ngubu icyo nifuza aribwo bwose se ubufasha kuko nta wanga ubufasha nta ubwanga pe kandi simvuga ngo sinshoboye kwiba ngo mvuge ngo nzajya kwiba naka ngo nzagira gute rwose ntuhama n'ibihumbi ijana nkajya nkabiha umugore akajya mu isoko akaguma akora n'ubundi ntacyo nkora iyo nzi kudoda inkweto akampa nk'akamashini nkagenda ngakodesha inzu hari n'igihe natwe tuzabona umuriro ngashyira hariya nagira ubuzima bwiza nk'abandi urakoze cyane kuba uduhaye umwanya ahubwo ntacyo nkora nimwe mukoze kugira ngo munganirize tuganire rwose ndumva nta kibazo n'ubu muzongera mu nsuri tuzagaruka ubu uri sogokuru ijana ku ijana ni ukuri kandi ni ukuri ni ukuri nakubwiye ntiwo mukecuru ugenda umubaze zana ya karamu urayiduha mu kanya ndahita nandika umubwire utese mu batsobe b'abanyamuhungu gashamura karukangira cyamba wajya kumwumva uti ko nahuye n'umwuzukuru wabo nakubwira ngo ntabazi uzaza umbwire uti we uri umunyamafuti kandi uri umuhemu
Nzagaruka muze. Urakoze cyane muze. Urakoze nawe rwose Imana ibafashe kandi iyo mujya muhagera amahoro. Muzahore mudusura ijana ku ijana duhorane ubu urazi. Ubu ndanezerewe wagira ngo mumpaye iki? Sinzi ibyo aribyo. Kandi ari ukuganira gusa. Icyo nabwira Perezida Paul Kagame ni umubyeyi w'uru Rwanda, ni umubyeyi ukunda Abanyarwanda, ni umubyeyi dukunda twese, ni umubyeyi tutazibagirwa, ni n'umubyeyi tutashaka ko atuvamo. Azatugumemo, aracyashoboye, aradushoboye, ntacyananiwe, ntazavuge ngo ya myaka irindwi irashize ngo aradutaye, oya. Abanyarwanda turacyamushaka. Turacyamushaka nta n'undi dushaka we uhintu ko yavuze ngo imyaka irindwi iyo myaka irindwi ngo zaba yagiye azaba ajya he natugumemo atuyobore anadukorera yasanzwe adukorera kuko nagenda nta wundi uzabidukorera ntawe kabisa umwami n'uriya nta wundi mwami azaza muri uru Rwanda urenzewe ari nawe perezida niwe mwami buriya ni umwami rwose ni umugabo mwiza ni umugabo muzima ni umubyeyi w'umuntu wese umukecuru umusaza inkumi umusore bazamukurayo nagenda ntawe bazabona ntacyo nongeraho pe gusa aduha amahoro agumane natwe kuko nagenda abantu tuzaba dushize kandi ntibavuge ngo nabasaza n'abakecuru n'abo basore n'iki byose bazaba bashize ni ukuri n'abo uwacu turamukunda adukunde nk'uko yadukunze ijana ku ijana nitwa cyamazima wararisi mbivugiye aha kuri uyu musozi muze urize kubwira ibyishimo kuko anambajije ayo magambo azahora ari uwacu natwanga akatwanga azaba dutaye mu rudubi azaba dushyize habi ariko nizeye yuko atazabikora kuko nawe aradukunda muzehe avuze amagambo akomeye cyane ayabwira papa utwara abatware buzi mwese nyakubahwa perezida w'iki gihugu icyacu hanyuma aha ngaha twari duherereye ni Nyamata nimba wakunze iki kiganiro kanda kuri like commentinga ugire icyo ubivugaho cyohereze no ku bandi kugira ngo kibagereho nimba waba ufite ubufasha wamugezaho nimba hari igitekerezo wamugeraho uze unamusure nawe umenye amateka agiye atandukanye mwe muri kumwe nanjye Albina Sydney iyi ni Legacy TV be all in or be nothing at all.